Lala vizuri. Ndayabona, ndayabona, ntabwo nayabura. 70,000, 50,000, ndayashaka. Ishyura amafaranga. Kuko umuntu amenya. Ni igisambo. Cyaza abana kuko ndi kumwe nawe biranezeza. Akira mana, akira, akira. Cheers. Ziko ntabwo bivuze wa kintu, ntabwo bivuze, mbabarira. Aha. Ukamena ikirahure cya Felix yaguha nyoko. Felix ni imbwa ya mwana. Rero mbagiye nkubwize ukuri, niba ari ikintu kincanga ni ukuntu wabaye sérieux, n'ukuntu nari muzi, n'ukuntu wari idage. Ah, ibihe birahinduka, bro. Nabaye Imana. Byagenze Kera bite? buriya kera, man, ese navuga kera, man, ku ishuri ukuntu byabaga ari insazi, man, atekereza utuntu tukavuga ati ndarya nte, ndarya nte, ndarya icyana nte. Ariko ubu ngubu noneho nafashe umwanzuro, nta kintu nagushakiraga. Ubwo rero atangiye kwisetsa. Ariko baraye. Uzi ikintu nagushakira? Reka nkubwize ukuri. Sha, abantu barahinduka pe, burya umuntu ni munini. Umunsi umwe nimubwira ko Umuntu ni igisobanuro nimubwira ko gikomeye. ugiye gushaka umugore se, ubwo nabwo Ariko se tujye tuvugisha ukuri, wa muntu washyiraga kuri status burya ni chérie wawe? Tina. Tina. Chérie Uriya mukobwa ni chérie wawe? Umugore. Cyangwa ni ibintu byo kubaho? Va ku bya chérie, umugore. Hasi se wanasamuyeho nyine, wumva ukuntu ibintu nyine bimeze. Nyine yarambwiye ngo zama ngo twabanye ma. Oya, ibyo nanone nawe. Ariko nubwo bwana ngenda mwubaha, ngenda mwubaha, ndanamwumva cyane rwose. Yego, nanjye nshaka gusamuraho n'ikimenyimenyi, araza kundeba, nshaka kubimusaba uyu munsi. Araza kundeba mu kanya, mu kanya, mu kanya gato nabageze hano. Izina ry'Imana. Wowe ntabwo akukemera. Kubeshya kabisa. Munsi ibi bintu byose naza nyanga turabimara, ugira ngo ntiharimo n'ibi. Ya, Ubu uru nguru naza ararunywa, nanjye uru nguru ni urwanjye. Njyewe Uyu nawe ushaka ararunywa. Mwemere 50,000 by'intwererano. Urabizi ko nanjye muri ino minsi Ako narakubise. bazi kozo siyana. Ariko njyewe 50 by'intwererano Siyana ni ndabikora makeya kabisa. pe. Siyana ni Izina makeya. ry'Imana ntabwo nakubeshya. Wewe 50 ukuzarenza wowe gukata. Oya, nayo nanayashyiraho, nta kibazo. Uzampa 50 Nta na mutima kimwe. mubi. Njyewe gusa umva, wenda tureke ibintu bya joke pe, sibyo? Ntabwo ari ibintu byo Reka kukubeshya. ndi sérieux nanjye, man. Njyewe twarakuranye, urabizi, uri G yanjye kuva kera. Ndabizi pazo. Niba ari Ndabizi. ikintu nyine njyewe kinyemeje pe, no kuba wiyemeje ukavuga ati no table Ni yanjye. udekoye gutya ubu bibe bimeze Imbaraga biba byamfashe. n'ukuntu nkuzi we, Mana yanjye we, umudive. Genda gutamo, ariko nikigera hano ni cyiza uravamo, maze nigigirire numve tunaganira imishinga yacu yo kubana n'iki, kuko natemera ko muterura turakora ubukwe. Ariko ndashaka ubukwe, nibwo nabonye batanga n'ibiceri byinshi abantu muri famille, man. Cyane kumva ni nkoko yawe. Oya, ikibazo se shawe, iraza ukiri hano? Iraza ukiri hano badi, ntabwo bikunda. Oya. Waba wagiye wenda aza kugurira agakoko nimugoroba, ndaguhamagara. Nta mutima mubi. Ndiguhamagare tugume hano hepfo twitemo. None se njyewe reka wenda tuganire, sibyo? Tujye tureka tuganire. Uriya mukobwa Tina, Tina wanjye. Tina wawe. W'inzobe. W'inzobe. Nkunda koko. Wa danger. Mambo y'Imana. Njyewe ikintu ndi kwibaza, urishuwa neza ko agukunda? Eh? Urishuwa neza ko agukunda? Ku buryo yaba atankunda se? Nyine man, wakira. Okay, nyine ibyo ambwira n'ibyo anyereka. Murabura nk'umuntu ufite ubwenge. Ibyo ambwira n'ibyo anyereka. Abakobwa muri ino binyereka minsi ko nawe urabizi ukuntu ibintu biba byifashe. Yose. Ushobora kuza ukagura ibintu nk'ibi ngibi, ukagira gute, ukakokesha. Yarananyeretse iwabo. Kumva amabenzi hano hirya ari guhumura, ibintu bimeze nabi. Ko yanyeretse iwabo se? Ugasanga urahiye. Shana. Ugasanga utaranateraho na rimwe, ubwiye ati byiwe abantu banza unakubiteho na rimwe wumve ko Nahita ibintu njya bimeze. kumwereka muri iriya. Nizere ko ubwo bwenge utabufite. Ntabwo ngira sha, wa mwana arankunda, ndabizi wakintu. Sha, njyewe mfite amatsiko yo kumureba, mfite amatsiko yo kumureba kabisa, muvugishe. Arampamagaye wishu. Uyu tuhabona, urabona kuri Nationale Kimisagara, icyapa cya 40 neza ruguru gato, urahita ubona akabari kari ibumoso bahita kwa Felix, uhita winjiramo, uhita ubona. Hari akabari, hari icyokezo, hari billard, mbese abaseriveri, hari ababouncer, ni umutekano gusa. Sawa sawa, nta kibazo. Wafashe Move cyangwa na taxi voiture gasanzwe? Move yahita yamenya, bagira na Google Map bahita bakugeza. Uwo mubwire gutyo mubwire arahita aza gusa. Sawa shu, ndagukunda, thank you. Mwah. Agire. Natura umwana hasi, ndamutama ngo ndakica umuzungu, mama y'Imana. Siko byari nari sérieux, mwana yanjye. Nsigaye mbona Primus ibi ngibi arabona ibyo ashaka ntajya. Ushagiye ubona ari umwe, mwana yanjye, njye nari umwe. Noneho Felix wabera ikinyendaro, Primus igeze ziryoha zite? Wagira ngo ntabwo zimeze nk'izahandi. Ngeregeje kureba uwo mwana wawe kabisa. Kandi ari kuzamuka, araye agiye kuhagera. Ntegereje umwana wawe rwose ukuntu ibintu byifashe. Yaraje. Ndashaka kumureba noneho, niyo umubona nahita asara rero barayanjye yakwamagana. Urahageze? Yahageze. Reka nsohoke. Reba ibumoso bwawe, reba ibumoso bwawe. Sawa sawa. Okay. Nitwa Pazo Mutwari kabisa, suza mbona. Abazi ngo ni injuga nawe abazi kumubwira. Karibu rwose. Wisohoka. Bisaba Wese ugenda se ntibyirukanye. Nyine narebe, urumva n'ubundi twari turi kumwe. Iyo twari turi kumwe ahantu yaragiye kwicara. Kabisa, njyewe n'umwana nari ncomotse gatoya, twari twahoranye, ariko gusa nyine nishimiye kumenya. Ese ibyo wari usanzwe unzi? Uwo yajyaga kumbwira, ariko nyine nakuzi live, ariko yajyaga ambwira ko afite umushuti witwa Felix, zana ikirahure wawe. Imana ibahe kabisa. Gendane na Yesu. Ewa, na Pazo nayo turavugana. Sawa. Pazo. Sawa. Pazo, Pazo. Yego. Ye kugira sinshimye cyose nari mukumbuye cyakoze. Ndagukumbura ngenda nkumva. Noneho ngiye mba nanapfuye buriya. Ibyo yari ibintu biba binazi ndebera nk'uyu mukandazugi wa hano vere. Nakuzana ikirahure cy'ibyo ibi bya bikeye gapfunduye. Ikirahuri cy'umuceri. Cy'umuceri, cy'umuceri cyangwa Ibi babipimamo umuceri. Uranywesha umunwa none. Oya. Ni gatoya, pfundura neza witonze. Pazo hariya yitwa nde wa musore Feri wa ntangiye kumutanga na Pazo inshuti yanjye. Felix, zana urufunguzo dufungure ino byeri wa kintu. Felix ni inshuti yanjye. Meze neza. Meze neza. Nari nanjye ibaze ko mba navuze ngo reka mfate umwanya wanjye umunsi wose nze nicara hano kugira ngo uhamagare uhansange tuganire koko tunapange bigashoboka. Urukundo dukunda mba numva kuba kure yawe shaka birambangamira pe, sinkubeshye impamo y'Imana. Njyewe ntabwo uzi ukuntu mba meze hano kuba. Gusa twasuye imodoka yaninjije. Ziriya mamodoka muvu guhamagara guhamagara baninjije, rero ndatekereza ko ushobora kurakara ugira ngo naciye ahandi n'ahandi naca, ariko ntabwo warambiwe wari uri kumwe n'umushuti wawe. Umara sinamutekereza nabi, ariko niyo ntekereje ntekereza ibintu byiza gusa, mvuga ni buriya. Uri si umupazo yego chéri. Pazo ni ikintu cyanjye. Oya, ni ikintu cyawe kahunga atazagira atazakujyana mu bintu nabi naza akajya kujyana Akanjyana mu nzoga. Ariko se uyu seriveri ubundi ari Yari yazanye itariyo. Itariyo. Suzi ko ukura utuntu tutu. Wansukiye se uzagure n'ibirahuri bizima. Felix nawe yagira. Felix ntaribirye. Ni umushuti wawe ariko. Ukomeye cyane. Ni aha ngaha nywera nta n'ahandi. Ariko uretse uyu museriveri umeze nk'ikigoryi, ariko akabari ko ndabona ari sawa tu. Wasanga ariko kikiva mu cyaro nikimenyera bizaba ari okay. Oya, akabari k'ubusanzwe ni sawa. Okay. Ntaribirya Felix. Felix. Ntaribirya wa. Baby. Nagiyeho ngo nirarire. Nakubeshye. Nsigaye mba ndyamye akaza Tina, naba ndi mu kazi nkumva Tina, naba ndi kugenda umutima Tina, mbese Tina umutima ukongera ugatera muri Tina, ndetse ubu byaranyobeye. Ahubwo ndi kwibaza nama iwanyu muraroga, iwanyu ni Kibungo? Reka ntabwo turoga gusa. Waba warambeshye umbwira ngo iwanyu ngo ni Kimisagara. Erega ameze neza. Ibaze noneho umutima wawe udateye, utekereza ati nawe afite ikibazo. Mama y'Imana, abagabo batakuzi babayeho nabi. Baragoswe. Mama Chéri, y'Imana. kiraza. Ni wowe wanjye no ku munwa, kiyaza ahantu hose. Ariko Mana, noneho ibinwa byawe, yuuu. Ni ukuvuga ngo ubundi wowe nanjye Two in one. Shu, babarira, ntuzakore gusiga kumemukira ngo mbabaze. Shaka nkubwire. Urabinyemereye? Birose no mu nzozi nabwira Imana nitwara umugaragu wawe. Urabinyemereye? Naba ndose nabi mu buzima bwanjye. Nawe ndagukunda tutazi. Ninkwanga nzapfe nyuma. Ubwo ni abakobwa guhamagara. Oya. Right? Wi, kuri iyi ngiyi. Iyo irimo rwose uyashyireho, nta kibazo. Sawa. Kunyi. Baduhe n'izindi. Umukobwa urangiye. Oya, ni uburyo gushyiraho amafaranga, baduhe turanywa. Noneho ukamubwira chéri wanjye siko ejo nta n'akazi mfite. Ye. Tugiye kugira utwe, tugiye kunywera byeri, mu kanya ndashyiramo iyi. Nawe ndakunywa, ariko pe tuvuga ngo turanywa mpaka. Je suis de toi. Neza. Cheers again. Cheers, Baju. I love you so much. Love you too. You love me too? Wow, kiss me. Kiss me, baby. Niyo twakugumira gutya naba mbayeho neza. Mama y'Imana. Ahubwo gira vuba nyine. Ubuzima nahoze nifuza kubaho ni ubu ngubu turi kubanamo. Impamo y'Imana. Ntuzandyarya ahubwo ubikiri. Nturyarya, ahubwo ntuzandyarya. Ese shu. Njye sinshobora. Turaza kuganira ku bintu by'ubukwe ariko mu kanya. Ah, Sorry. ubukwe. Ako kantu uwo muntu w'umuretse ibintu by'ubukwe. Allo. Wambabariye. Ariko ubundi abakobwa batagufite buriya bumva batuje mu mitima yabo. Shonje. Banza noneho nashonje pe. Oya, ntugasonze umugabo mwiza. Ntabwo ntinzeyo cyane, si ubwo namara iminota 2 ntari kumwe nawe nkatuza. Ukuntu uko ari umuntu w'amafaranga ari kumpamagara buri kanya, noneho abantu biyongereye, hari n'undi umpamagaye mu kanya akazi ibiki. Amafaranga Ntabwo ni aya byoroshye. mbere burya. Ya. Burya kankubwiye ngewe ukuntu ufite n'umugore uzi ubwenge, amafaranga nakwemera ukagenda, nkaza après. Umuseriveri ako ntacyo, baraduha izindi. N'izi zirahari. Ubundi nabanje kuko nasanze nawe ari kunywa, ubundi nkunda iyi ngiyi. Ikibazo guhamagara kwabo nabo ni umunsi. Oui, ndaje, ndaje. Okay. Yego, ibyo genda nakubwiraga, ibyo navugaga, urumva. Zabaye iki mamaga? Wowe uzi ko abana nari mvuye mu ishyamba. Wewe nani? Kuja hapa. Nari kugura amayinite hariya. Ndakubwiye ni wowe, subiramo hano turatunga umuseriveri. Wewe civilian ntabwo wumva icyo ndikubwira. Kuja hapa. Uyu muntu yishyura ko nta n'igisambo. Chéri, Ntabwo arishyura. bigenze bite? Uyu mugabo We, urishyura amafaranga cyangwa ntabwo wishyura? Urishyura amafaranga cyangwa ntabwo wishyura? Vuga. Abahungu b'iki gihe ndume. Kutavuga. Wowe urampamagara zo gufata mu ngo. Vuga. Jesus, chéri, no. Oya, umva, yimenyere gashirira amenyo. Reka ndebe kuriya. We, Ni umuntu uri gutuma amafaranga. Kachini. Kachini. Naragowe. Kachini. Kachini. Lala vizuri. Ndayabona, ntabwo nayabura. 70,000, 50,000, ndayashaka. Ishyura amafaranga. Nuko umuntu amenya. Ni igisambo. Njye nakubonye kare kuri igisambo. Njyewe banyita afande plan B. Plan B ngirira impuhwe. Mugirire impuhwe z'iki? Afande plan B, ugiye kumbona icyo ndi cyo. Ha, nzaba ndora.